twebwe batanze gakondo ariko twebwe turasigaye turabigenza gute barangije ngo babibwira Mose Mose nawe arababwira ati ndumva nta gisubizo mfite ndashimira Imana ko abantu babuze igisubizo Imana twicaye imbere itajya ibura igisubizo ntihabwa icyubahiro hanyuma umurongo wa gatanu ngo Mose azamuka umusozi ajya kuvugana nayo arayibwira ati bene Sarafadi banzaniye ikibazo nanjye mbuze icyo navuga hari igihe kigera abantu bakabura icyo bavuga ariko ndashimira Imana yo kwitajya ibura ijambo ivuga Imana ishimwe bageze ba Mariya baramubwira bati ubuse uri kwirirwa ujya he urumva kari kabari ku mutima nubwo batagatangaje twakumenyesheje ko arwaye ntiwigera uza Lazaro turamushyingura nkiwahagera nta kintu byari bikubwiye none uyu munsi kandi ndagira ngo mbabwira ngo mu ngo Yesu yagenzemo kenshi mu rugo rwo kwa Mariya no kwa Lazaro yagenze inshuro nyinshi mu ngo yariyemo kenshi aha hantu mbese inshuro yagiyeyo nta handi hantu yabaye kenshi nko kwa Lazaro ariko ibyo byose biba Yesu ari aho ngaho ntiyigera ajyayo ngo ku munsi wa kane abwira abigishwa bati muze tuhagere amen hanyuma ngo ahageze baramubwira bati twarabikumenyesheje ntiwaza urabyirengagiza uyu munsi ubundi ni iki kikuzanye uje gukora iki ndagira ngo nkubwira ngo naho byacika gute naho byamera gute intambara zose waba urimo ntabwo byari byagera aho Yesu atakora ntabwo munyumvise intambara zose wagira ibibazo byose waba urimo ntabwo byari byarenga ubushobozi bwa Yesu nushaka urambura akaboko ubwira ibibazo ngo tuza ntabwo wari warenga aho Yesu atakora biracyari munsi y'ubushobozi bwa Yesu Yesu twicaye imbere arashoboye Yesu twicaye imbere niyumvisemo amasengesho njyewe mbiganira n'umudamu wanjye dutumira abantu nyine dufatanya ayo masengesho ku itariki 15 mu ijoro Imana ifata umwanya wo kuvugana natwe nushaka wemere kwivuga nushaka ntubyemere twebwe dusenga Imana ivuga mu ijoro ku wa 15 Imana ifata umwanya wo kuvugana natwe ihera ku mugabo umwe twari turi kumwe abo turi kumwe baramunzi yarakodesheje imyaka 17 nzimwe noneho twe nta makuru nyine twari tuzi kariwe twaje tuhamusanga ahakodesha ariko twari tuzi kariwe Imana dusenga rero yo nubwo tunga nuko turi hano ariko izingewe ku giti cyanjye ikamenya nawe hanyuma imuheraho niwe yahereyeho iramubwira ngo mwana wanjye igihe wazengurukiye umusozi w'ubukode kirahagije ndi Uwiteka nguhaye inzu noneho ko nyine twari tuzi kariwe duhita ture urumva twari twasenganye ariko uretse twe twari tubazi abandi ntibari baziranye ramubwira ngo ndi Uwiteka igihe wazengurukiye umusozi w'ubukode kirahagije ndi Uwiteka nguhaye inzu twari turi kumwe n'indi famiye kuva ahitwa mu izindiro murahazi kuko ndabonye turi abaturanyi ni hafi hano cyane kuva mu izindiro ujya Kimironko cyari igiceri cy'ijana ariko bitewe n'ubuzima bari bagezemo kubona igiceri cy'ijana cyo gutega ntabwo byashobokaga ndashimira Imana itagira isoni rero ndashimira Imana itagira isoni kuko ivuga ibyo izakora ikibazo gusengana n'abantu bakuzi hari igihe Imana ivuga bagahita turebera mu marangamutima none Imana iramubwira ngo ndabizi ko gukora mu Rwanda byaranze pe yari umuntu utari umunebwe ariko hari igihe Imana itari yakwereka mu bwiza bwayo gusika gutera umugongo tubyiyorere tuzabivugaho ubutaha hanyuma abo bantu ntabwo bari abanebwe bari abakozi ariko hari igihe byangana ko ubuyede kakabura ntibisaba seritifika nta diplome bisaba ntaki ni intoki gusa ariko iyo byanze n'ikiyede biranga hanyuma Imana irababwira ngo ndi Uwiteka mu Rwanda byaranze ariko mbajyanye gukorera mu bihugu byo hanze duhita turareba ko nyine tuziranye noneho turanaseka ubuse umuntu byanze ku giceri cy'ijana mu gusoza irangije iravuga ngo ariko muri uru rugo ho mpakoze ikintu kizatangaza abantu ibyo gusa iravuga mpakoze ikintu kizatangaza abantu mu mibare rero y'abantu iyo Imana urumva yavuze ikizatangaza abantu njye mpita njya mu mibare mbona nta kindi kintu cyatangaza abantu uretse gukora nyine ibyo nayibwiye mu marangamutima yanjye ariko ntabwo ari cyo yari ivuze yabanye nawe cyagiye ubona byarangiye ikongera ikakugarura mumpere ikiganza umumbwire ngo iracyahari iyakwambitse cyagiye wambaraga inkweto zidasa
uyu munsi ukaba wicaye imbere y'Imana ukeye, mubwire ngo iracyahari, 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 iyo Mana iracyahari, iyabanye nawe cya gihe, iravuga ngo izakora ibizatangaza abantu. Ku itariki 24 dukora impanuka turi abantu batatu, turi batatu muri abo bantu bose, ariko ndashimira Imana kwivuga abo yavuganye nabo. Amen. Ariko abo yasezeranyije, amen. Irinde ijambo yavuze kugeza igihe izarisohoreza. Rero dukoze impanuka twese twisanga CHK. Tumaze kwisanga CHK, ubwo twari twagize ibibazo by'uburyo butandukanye. Unge uwo twari turi kumwe yaramaze ukwezi kumwe abyaye baramubazi baradoda. Undi mugabo w'umuhinde twari kumwe nawe, aha iyo mpageze mbivuga nyine numva mfite ubwoba, nkibaza ngo ngewe. Hanyuma rero twese twisanze CHK twurumva ibibazo bitari bimwe. Nge mba nagize ikibazo cyo kuvira imbere mu mutwe, ariko amaraso aho kuza inyuma ahubwo akajyamo imbere. Rero dusanga docteur wagombaga kumbaga ntabwo yarahari, yari yakoreye ahandi, ariko Imana dusenga ndashaka kuyibashimira. Tugeze CHK barababwiye bati uyu munsi ntabwo ahari, ntabwo byakunda, icyakora ejo niwazahera. Ya Mana dusenga rero ivuga ibyo izakora. Bigejeje saa tanu za ninjoro nge barambaze irigufa barikura mu mutwe, namaze amezi 16 ntarigira. Aleluya. Tunejejwe n'Imana twemereye kuboneka hano. Maze iminsi mbizi ko nzahaza, ariko ndashimira Imana yakuyeho impamvu zose nkaba mbonetse, ndayishimiye. Mu gihe mfite ndumva nshaka kuririmba niba ntacyo bitwaye. Mugenzuraga na mwijuru ujyutumbira Yesu aza kuyobora mahoro ujyumuhanga amaso ujyumuhanga amaso ujyumuhanga amaso ajyarinda umutumbiriye ku manywa na nijoro iyo ushuzwe nguyo binzina ujya utumbira Yesu ujya umuhanga amaso ujya umuhanga amaso ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro iyi nzira itagaragara hakaba mu kabwibwe Yesu ati njye ndi kumwe nawe ujye umuhanga amaso ujye umuhanga ujye umuhanga ujye umuhanga amaso ujye umuhanga Yesu ajyarinda ajyarinda umutumbiriye ku manywa na nijoro urupfu ntirusha kuharwo ujye utumbira Yesu aza kuyobora mahoro ujye umuhanga amaso
muhanga ucyo muhanga ajyarinda ajyari dumutumbiriye kumanywa na nijoro. Dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana. Turasoma ibice 11 duhere ku murongo wa mbere. Yohana 11 dusome duhereye ku murongo wa mbere. Ndizera ko mwahageze. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana 11 dusome duhereye ku murongo wa mbere. Hariho umuntu wari urwaye witwaga Lazaro w'i Betaniya mu kirero cy'uwabo wa Mariya na Marita mweneze. Mariya uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge kamuhanaguza umusatsi we. Musaza w'uwo ni Lazaro wa wundi wari urwaye. Nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati, "Databuja ukunda ararwaye." Yesu abyumvise aravuga ati, "Iyo ndwara si iyo kumwica, ahubwo ni iyo guhimbarisha Imana no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa." Duhindure kandi gato mu gitabo cyo kuva. Kuva ibice byaho 14. Murongo wa 13 dusimbuke dusome na 24. Gitabo cyo kuva ibice 14 murongo wa 13 haravuze ngo, Mose asubiza abantu ati, "Mwitinya mwihagararire gusa mureba agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, ko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi." 24. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka ahita amureba mu nkingi y'umuriro n'inkingi y'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa zicikamo igikuba. Amen. Hanyuma ndashaka ko tuganira kuri aya magambo, numva Imana ikize ku mutima kugira ngo tuyaganireho. Afite intego ivuga ngo, ongera ugirire Imana icyizere na n'uyu munsi iracyakora. Ongera uyigarurire icyizere na n'uyu munsi iracyahari. Amen. Ndashimira Imana twicaye imbere ibintu nka bitatu. Kimwe mu bintu nyikundira, twicaye imbere y'Imana y'inyembabazi. Twese turi hano ku bw'imbabazi z'Imana. Dawidi yabivuze neza, aravuga ngo ni Imana ituzigamira imbabazi. Ikintu cya kabiri nyikundira, nshima Imana dusenga kwivuga. Dusenga Imana twicaye imbere y'Imana ivuga. Dusenga Imana ivuga kandi ikarinda ijambo yavuze kugeza igihe izarisohoreza. Ikurikirana ijambo kugeza igihe izarisohoreza. Iyo usomye mu gitabo cyo kubara ibice 27 ugahera ku murongo wa 2, haravuga ngo bahagarara imbere ya Mose na Eliyazari umutambyi ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, baravuga bati, "Data yapfiriye mu butayu kandi ntiyari mu iteraniro ry'abiteranije kugomera Uwiteka bafatanyije na Kora, ahubwo yapfanye ibyaha by'ubwe. None ni iki gikuza izina rya Data? Ni uko atabyaye umuhungu uzaduhe gakondo muri bene wabo wa Data." Murongo wa 5, Mose ashyira Uwiteka urubanza rwabo. Murongo wa 6, Uwiteka abwira Mose ati, "Abakobwa ba Sarefehadi baburanye iby'ukuri, ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se, uzatume baragwa gakondo ya se." Aya magambo nyavugiye kugira ngo mbabwire ngo twicaye imbere y'Imana ivuga. Dusenga Imana ivuga, dusenga Imana ivuga kandi ikanakora. Abisirayeli ubwo bavaga mu bunyage bagaruka, bene Sarefehadi ubwo abandi basubiraga mu mitungo yabo, bene Sarefehadi bagira ikibazo, ise yari yarababyaye ari abakobwa gusa ntiyabyara umuhungu. Hanyuma aza gupfa afatarigeze abyara umuhungu. Hanyuma aho bagarukiye rero nta mukobwa wari wemerewe kugira ikintu avuga, nta kintu bari kubaza. Hanyuma babwira Mose, baramubwira ngo, "Mose, twebwe tubayeho nabi kuko Data atigeze abyara umuhungu." Byumvikane ngo nta gakondo bari bemerewe, nta kintu bari kuvuga. Hanyuma
nyuma baravuga bati twebwe data yapfuye mu butaya apfanye nibyaha byubwe ntabwo yari ntigeze yiteranya nabakora mu bagomeye witeka bari mu butayu ahubwo wubwe yapfuye nyine nk'abandi none twebwe batanze gakondo ariko twebwe turasigaye turabigenza gute barangije ngo babibwira Mose Mose nawe arababwira ati ndumva nta gisubizo mfite ndashimira Imana ko abantu babuze igisubizo Imana twicaye imbere itajya ibura igisubizo ntihabwa icyubahiro hanyuma umurongo wa gatanu ngo Mose azamuka umusozi ajya kuvugana nayo arayibwira ati bene Sarefadi banza ni ikibazo nanjye mbuze icyo navuga hari igihe kigera abantu bakabura icyo bavuga ariko ndashimira Imana yo kwitajya ibura ijambo ivuga Imana ishimwe hanyuma ngo murongo gatanu ngo ageze imbere y'Imana arayibwira ati ndababwira ngo iki gatandatu Uwiteka abwira Mose ati manukana nabo bimenyekane babimenye ko bene Sarefehadi bakwiye guhabwa gakondo ya se barabiburanye kugeza aho babiboneye ndashimira Imana rero kwivuga hanyuma Imana ishimwe dusomye amagambo atari make tugiye guhuza hanyuma tugasoza dusenga Imana Bibiliya itubwiye amakuru y'umugabo witwa Lazaro Lazaro yari inshuti na Yesu n'abantu babizi abaturanyi ba Lazaro barabimenya bene bashiki be bamenya ko Lazaro ari inshuti ye abantu bose abigishwa be bamenya ko ari inshuti na Lazaro hanyuma Lazaro ngo aza kugira ikibazo cy'uburwayi ahura n'uburwayi mu burwayi bwe ba Mariya na Marita batuma kuri Yesu baramubwira bati mwigisha nubwo wabyirengagije nta kintu bikubwiye ariko inshuti yawe yitwa Lazaro irarwaye inshuti yawe yararembye ntabwo igihaguruka ntikivaha ibye natwe ntabwo tuzi uko bizagenda hanyuma Yesu arabasubiza arababwira ngo mugende mubabwire ngo indwara Lazaro arwaye ntabwo ari iyo kumwisha ahubwo niyo gutuma ngo izina ry'Uwiteka rishyirwa hejuru kandi umwana w'Imana ahimbazwa hanyuma bagira ngo nyine Lazaro ntabwo azapfa rero budakeye kabiri Lazaro ngo arapfa bamutumaho ngo Lazaro arapfuye ariko Yesu ntiyajyayo Yesu amenya ko Lazaro yapfuye ariko ntiyigera ajyayo abaturanyi bose baratabara zindi nshuti ziratabara ariko Yesu ntiyigera ajyayo asa n'umuntu ubyirengagije bitagize icyo bibwiye yikomereza izindi gahunda hari igihe Imana itinda kuza iwawe ukagira ngo nihare kandi iri gukemura ibindi bibazo by'abandi ariko naho izaza iri iwawe izabikora aba turi kumwe tuvuga ngo amen twongere cyane ngo amen ntabwo Imana itureka ahubwo itwihorera gake kugira ngo naho iri hari igihe itinda kwa Mariya kwa Marita bigacika ariko ntabwo ntibivuze ngo nubwo iri gukemura ibyo kwa Mariya kwa Marita ntiyaharetse umuntu mwegeranye mubwira ngo igihe cyose izazira izabikora hanyuma Yesu umunsi wa mbere amenye ko Lazaro yapfuye ntiyajyayo umunsi wa kabiri ntiyajyayo umunsi wa gatatu ntiyajyayo ku munsi wa kane rero ndashimira Yesu ko igihe cyose azazi icyari bukore umunsi wa kane ngo Yesu abwira abigishwa barababwira ati jya muze tujyeyo ngo baca kwa Lazaro bahageze ba Mariya baramubwira bati ubu se uri kwirirwa ujya he urumva kari kabari ku mutima nubwo batagatangaje twakumenyesheje ko arwaye ntiwigera uza Lazaro turamushyingura ntiwahagera nta kintu byari bikubwiye none uyu munsi kandi ndagira ngo mbabwira ngo mu ngo Yesu yagenzemo kenshi mu rugo rwo kwa Mariya no kwa Lazaro yagenze inshuro nyinshi mu ngo yariyemo kenshi aha hantu mbese inshuro yagiyeyo nta handi hantu yabaye kenshi nko kwa Lazaro ariko ibyo byose biba Yesu ari aho ngaho ntiyigera ajyayo ngo ku munsi wa kane abwira abigishwa bati muze tuhagere amen hanyuma ngo ahageze baramubwira bati twarabikumenyesheje ntiwaza urabyirengagize uyu munsi ubundi ni iki kikuzaye uje gukora iki ndagira ngo nkubwira ngo naho byacika gute naho byamera gute intambara zose waba urimo ntabwo byari byagera aho Yesu atakora ntabwo munyumvise intambara zose wagira ibibazo byose waba urimo ntabwo byari byarenga ubushobozi bwa Yesu nushaka kurambura akaboko ubwira ibibazo ngo tuza ntabwo wari warenga aho Yesu
Yesu atakora biracyari munsi y'ubushobozi bwa Yesu. Yesu twicaye imbere arashoboye, Yesu twicaye imbere arashoboye. Itariki 25/16/2016 2016 niyumvisemo amasengesho ngewe, mbiganira n'umudamu wanjye, dutumira abantu nyine dufatanya ayo masengesho. Ku itariki 15 mu ijoro Imana ifata umwanya wo kuvugana natwe. Nushaka wemera kwivuga, nushaka ntubyemere, twebwe dusenga Imana ivuga. Araho twabanje twatondekaga ibintu neza, mbese umubyeyi tukamuramutsa inshuro zose, ariko ntagira ikintu atangaza, ariko ndashimira yera kwivuga. Hanyuma mu ijoro kuwa 15 Imana ifata umwanya wo kuvugana natwe, yera ku mugabo umwe twari turi kumwe, abo turi kumwe baramuzi, yarakodesheje imyaka 17 nzimwe. Noneho twe nta makuru nyine twari tuzi kariwe, twaje tuhamusanga ahakodesha, ariko twari tuzi kariwe. Mana dusenga rero yo, nubwo tunga nuko turi hano, ariko izi ngewe ku giti cyanjye ikamenya nawe. Hanyuma imuheraho niwe yahereyeho, iramubwira ngo mwana wanjye, igihe wazengurukiye umusozi w'ubukode kirahagije, ndi Uwiteka nguhaye inzu. Noneho ko nyine twari tuzi kariwe, duhita ture urumva twari twasenganye, ariko uretse twe twari tubazi, abandi ntibari baziranye. Iramubwira ngo ndi Uwiteka, igihe wazengurukiye umusozi w'ubukode kirahagije, ndi Uwiteka nguhaye inzu. Noneho kuko we iyo Imana ivuze, igihe cyose Imana ivuganye nanjye menya ko ivuze. Ubona nyine ko byakiriye abyumvise, ubwo natwe dufatanye nyine kuyishima. Aravuga ati ndagushimiye Mana kumpaye inzu. Twari turi kumwe n'indi famiye kuva ahitwa mu Izindiro, murahazi kuko ndabonye turi abaturanye, ni hafi hano cyane. Kuva mu Izindiro ujya Kimironko cyari igiceri cy'ijana, ariko bitewe n'ubuzima bari bagezemo, kubona igiceri cy'ijana cyo gutega ntabwo byashobokaga. Ndashimira Imana itagira isoni rero. Ndashimira Imana itagira isoni kuko ivuga ibyo izakora. Ikibazo gusengana n'abantu bakuzi, hari igihe Imana ivuga bagahita turebera mu marangamutima. None Imana iramubwira ngo ndabizi ko gukora mu Rwanda byaranze, yari umuntu utari umunebwe, ariko hari igihe Imana itari yakwereka mu bwiza bwayo gusika gutera umugongo. Tubyihorere, tuzabivugaho ubutaha. Hanyuma abo bantu ntabwo bari abanebwe, bari abakozi, ariko hari igihe byanga nakubuyede kakabura. Ntibisaba seritifika, nta diplome bisaba, ntacyo, ni intoki gusa, ariko iyo byanze n'ikiyede biranga. Hanyuma Imana irababwira ngo ndi Uwiteka. Mu Rwanda byaranze, ariko mbajyanye gukorera mu bihugu byo hanze. Duhita turareba ko nyine tuziranye, noneho turanaseka. Ubuse umuntu byanze ku giceri cy'ijana hanze azajya gukora iki? Ariko ndashimira Imana ireba mu itangiriro ikamenya ibizaba no mu iherezo. Abo bantu ndashimira Imana, ubu ngubu ntabwo bakiri mu Rwanda, kandi uko biri kose biruta kera. Ntabwo bakiri mu Rwanda koko iyo dusenga, kuko ivuga ibyo izakora. Ubu basigaye baba muri Zambia, umugore n'abana 5 n'umugabo nyine, bose baragiye bari gukorera muri Zambia. Twebwe rero twabarebaga muri icyo gihe nta giceri cy'ijana, ariko Imana dusenga mpera ikiganza umuntu mwegeranye umumbwirire ngo irashoboye. Ongera umumbwirire ngo irashoboye. Hanyuma twese tuvuge ngo amen. Abemera ko ishoboye tuvuge ngo amen. Imana irashoboye. Ariko iyi Imana irashoboye, ibwira imfubyi kwiziga mu bushobozi bwayo ikabikora, imfubyi ikiga muha inzu, Imana mu bumana bwayo ikabikora, umupfakazi akabona inzu. Biravuga ngo ibesha mu mazu abadafite shinge na rugero. Twicaye imbere y'Imana ikomeye. Ongera umpere ikiganza umuntu mwegeranye umumbwire ngo yigarurire icyizere yakoze bya bindi iracyahari. Hanyuma twari kurumba twari abantu 11 bose, ntabwo nababwira ibyo yababwiye, ariko abo twari turi kumwe icyo gihe bose yarabisohoje.
hanyuma twe kwa masengesho twari twayakoreye mu rugo mu gusoza irangije iravuga ngo ariko muri uru rugo ho mpakoze ikintu kizatangaza abantu ibyo gusa iravanga mpakoze ikintu kizatangaza abantu mu mibare rero y'abantu iyi Imana urumva yavuze kizatangaza abantu nge mpita njya mu mibare mbona nta kindi kintu cyatangaza abantu uretse gukora nyine ibyo nayibwiye mu maranga mutima yanjye ariko ntabwo ari cyo yari ivuze tariki 24 z'ukwezi kwa gatatu urumva nta tuyashoje kuri 16 24 z'uko kwezi tuvuye mu masengesho ndashimira Imana ki izi gutegura Imana izi gutegura Imana izi gutegura igihe cyose uzagera mu bigeragezo udafiteho amakuru ntabwo uzaharenga nugera mu bigeragezo nta nkomeza ufite ndagutangariza kutazaharenga ariko ikintu kidukomeza nuko tugera mu bibazo tukagera mu bibazo yera yaravuganye natwe tukahagera tubizi neza kwa aho ngaho atariho ho gupfira ahubwo ni igihe kigeze kugira ngo tubeho ibyo byose Imana yabikoreye iki Pawulo yandikira Abakorinto yarababwiye ngo yabikoreye kugira ngo tutiyiringire ubwacu ahubwo twizere Imana izura n'abapfuye aravuga ngo yaturokoye urupfu rukomeye uko iracyakomeje kuturokora ndagutangariza ngo na n'uyu munsi iracyahari yabanye nawe cyagiye bona byarangiye ikongera ikakugarura mu mpera ikiganza umumbwire ngo iracyahari iyakwambitse cyagiye wambaraga inkweto zidasa uyu munsi ukaba wicaye imbere y'Imana ukeye mubwire ngo iracyahari Imana iracyahari iyabanye nawe cyagihe n'uyu munsi iracyahari aba turi kumwe twikirize ngo amen Imana iracyahari nawe yagiye iracyahari Imana yacu nawe yagiye iracyahari sawa iravuga ngo izakora ibizatangaza abantu ku itariki 24 dukora impanuka turi abantu batatu turi batatu muri abo bantu bose ariko ndashimira Imana kwivuga abo yavuganye nabo amen ariko abo yasezeranyije amen irindi jambo yavuze kugeza igihe izarisohoreza muzarebe inama ushobora kuba mworora inkoko sinzi ibintu inkoko zikunda ariko uzafata icupa ribonerana ushyiremo ikintu ziko inkoko zikunda ugipfundikire nurangiza urindage mu nkoko warishyiramo kwa ejo kuwa mbere kuwa gatanu ukazasanga bya bintu bikirimo kandi biri mu nkoko kandi zibikunda kubera iki birimo nukuvuga ngo zidondaho zikageraho zinanirwa zikajya zireba icupa gusa kandi zirimo ibintu zikunda ariko zabuze ubushobozi bwo kubigeraho mbivugiye iki ndashaka kubabwira ngo iyo umuntu asenga wamara gusenga Imana ikavugana nawe dukuvuga ngo Imana igukomereje hagati y'ibibazo bizaje ntabwo ibibazo bizabura kuza bizakoma bizagira gute ariko yavuganye nawe sawa hanyuma twakoze impanuka turi abantu batatu twese twisanga CHK ubwo nge iyo ngeze aha ntangira gutanga ubuhamya butari ubwanjye uretse ko ntari gutanga ubuhamya ndi gushima Imana hari igihe tuzongera tukagirirwa umugisha tukabaha ubuhamya hano ndi kumwe na mama umbyara ari muri iri teraniro nahaguruka abasuhuze na mushiki wanjye nkurikira Amen nabandi turi kumwe bose baraza kubasohoza hanyuma impamvu mbivuze ngo iyo ngeze hano ntangira gutanga ubuhamya butari ubwanjye uretse ko nzaho navaga naho najyaga ariko ibindi byose byabaye nyuma yaho ntabyo nzi nyine ni ibyaba bambwiye ni nabandi bose rero dukoze impanuka twese twisanga CHK tumaze kwisanga CHK ubwo twari twagize ibibazo by'uburyo butandukanye unge uwo twari turi kumwe yaramaze ukwezi kumwe abyaye baramubaze baradoda biranga undi mugabo w'umuhinde twari kumwe nawe
byaje kwanga abo bose nyine birangirira aho ngaho ariko ndashimira imana aha iyo mpageze mbivuga nyine numva mfite ubwo nkibaza ngo ngewe ndinde bo kuba uyu munsi ndiho ariko ntabwo nari kugenda kuko imana yambwiye ko nzayikorera kandi ndayikorera n'ubu ndacyakomeje hanyuma rero twese twisanze se yashaka twurumva ibibazo bitari bimwe nge mbanagize ikibazo cyo kuvira imbere mu mutwe ariko amaraso aho kuza inyuma ahubwo akajyamo imbere rero dusanga dokiteri wagombaga kumbaga ntabwo yari ahari yari yakoreye ahandi ariko imana dusenga ndashaka kuyibashimira tugeze sehashika barababwiye bati uyu munsi ntabwo ahari ntabwo byakunda icyakora ejo niwe azahera ya mana dusenga rero ivuga ibyo izakora bigejeje saa tanu za ninjoro dokiteri ubwe nta muntu uri kumuhamagara ubwo bari bahamagaye byarangiye ababwiye ati ntabwo ndi buze ati ubwo nzamuheraho ejo imana dusenga yavuze ko izakora ibizatangaza abantu yakuye dokiteri iwe araza dusanga sehashika bankorera operasiyo nge barambaze iri gufa barikura mu mutwe namaze amezi cumi n'atandatu ntarigira ariko ndashimira imana ko bongeye bakarisubiza mu buririmo uretse nyine izi nkovu ziri hano iri gufa ririmo kandi nimugire ngo hari ikibazo mfite ubu ushobora kundeba ukavuga ati uyikore uriya ninjere kandi ntiyayikorera abantu mwatwara ibiruta ibyo natwara hano muri bakeye byo mwakikorera nanjye nabyikorera ndashimira imana rero yankuye aho ngaho ubu kuva bambaze bwa kabiri 2017 mu kwezi kwa kabiri kuva 2017 kugeza uyu munsi sindarwara n'umutwe kandi mu bantu bagira akazi ndabizi kombamo ngira akazi na telefone nshobora kutakwitaba kubera akazi ngira ariko ndashimira imana yankuye aho ngaho ubu uyu munsi ndi muzima mwebwe namwe muri bazima munywa ibinini by'imitwe mukagira gute ariko kuva mu 2017 kugeza uyu munsi sindanywa n'ikinini cy'umutwe ndashimira yesu wabikoze nahabwa icyubahiro hanyuma yesu amanuka kwa lazaro hageze baramubwira bati twarabikubwiye ntiwabyitaho none lazaro byararangiye yesu arabaza ati ese ari hehe bati ngwino tukwereke aho twamushyinguye ngo bamugezayo umunsi wa kane ubundi umuntu wapfuye ku munsi wa kane inyama ziba zatangiye komoka zatangiye gutana n'amagufa ziba zatangiye kumuvaho hanyuma rero yesu yatinze kugenda kugira ngo abantu babone ko byarangiye koko ko ibya lazaro byibagiranye lazaro yaribagiranye ntugire ngo yesu yatinze kuza iwawe kuko atazi ko wamutakiye kandi yarakumvise ahubwo yatinze kugira ngo ahazazira abaturanyi bamenye ko iyo wasenze yumva ntabwo mubyumvise ntabwo imana yakureka imana ntabwo yaguta ahubwo icya kabiri umushinga imana idafitemo inyungu kuri wowe ntabwo yawugushoraho ubu hari abantu imana yemeye ko bavugwa kugira ngo imana yunguke hari abantu imana yemeye ko ibashora ikagushora muri korali kugira ngo bakuvuge kuroga bantu bakavuga bakavuga we bakavuga ariko kuko imana yo yirahiye ubwayo ikazabyerekana ko iyo wasenze yumvise hari igihe imana yemera ko bakuvuga ko wambara ubusa kandi ko kukabwambara n'umwenda wari ufite wawanika bakawiba bakajya bavuga bati ive yambara ipantaro imwe kuva ku wa mbere ayizana muri repetisiyo akayijyana ku igaburo akayijyana mu materaniro abantu bakakuvuga imana ikabikorera iki imana ijya yemera ko bagusohora mu nzu abaririmbyi mu bana bakabimenya itorero rikabimenya ko bagusohoye mu nzu wabuze ubwishyu kubera iki irabizi neza ko igihe izaguha inzu uzahagarara hano ugashima imana abantu bakabati koko se nawe yabona inzu ambaho amakuru hari iki ibyakozwe n'intumwa ibice bitatu isomye uhereye ku murongo wa mbere hari amakuru y'umugabo w'ikirema mu kirema cyabaga ku irembo iki kirema bene babo barakirambiwe nacyo kibona koko ko gipfuye kigira inama kiravuga ngo aho kugira ngo inzara inyishe ndemera nshyireho abantu bo kujya nanjye ntemba hanyuma kibemerera ibi
kirababwira ngo mwe mujye muza mu ndandate mungeze ku marembo y'urusengero mwitahire hanyuma ayo ndi bubone murabibona naho nzabakikira muzajya muza mubona umusaruro ninjije ayo nzajya mbona muzajya mutwara kimwe cya kabiri mu kigabane nanjye cya kabiri ngisigarane bemera akazu ko nguko kugira ngo nacyo kibone imibereho ndashimira Yesu rero aho abantu bacecetse Yesu abazi icyo azakora hanyuma ngo bakizana ku irembo barakihasiga barigendera babikora inshuro zirenze imwe hanyuma rimwe ngo barakizana ndakwingingira imana dusenga muri riteraniro uyu munsi uhure nayo ntera ikiganza umuntu umwe ajyanye umubwire ngo uyu munsi uhure n'ineza y'imana hanyuma ngo barakizana bakicaza ku irembo barigendera abantu bazi ko ariko bisanzwe bazi igihe bari buze kugicyurira amateraniro atashye hanyuma ngo Petero na Yohana bazamuka bajya mu rusengero hanyuma ngo bahageze kirambura intoki barakibwira ngo duhe kirababwira ngo duhe Petero amubwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo ibyo ushaka aka kanya ntabyo ariko ibyo dufite byakugirira umumaro nta wundi muntu ufite ibyagirira abantu umumaro keretse Yesu wenyine hanyuma barakibwira ngo we uturebe gusa utwiteho udutumbire nacyo kirabareba kiti uyu munsi kabisa noneho amateka ari buhinduke ndakira bumva cyumvaga bagiye gukora mbese bagiye kugira ikintu kizagitunga igihe kinini barangije barakibwira ngo rero ifeza n'izahabu ibyo ntitwabigendanye ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende ngo ikirema gihita cyitera hejuru bibiri navuga ngo cyinjirana nabo mu rusengero babandi bajyaga bagiha bibiri navuga ngo barakireba bamenya ko ari cya kindi cyajyaga cyicara ku irembo gisabiriza ngo bafatanye nacyo gushimira amakuru babandi rero baje kugicyura ariko Yesu uri mwiza gusa babandi baza bazi ko baje gucyura bosi wabo bahageze basanga ntahari bati uyu munsi yaducitse nyine ubu yadukujeho agiye ko agiye kubona babona mu materaniro ari gusohoka babona arimo araza agenda n'amaguru byagenze gute Yesu agukorera igituma abantu bamenya ko ari Imana wasenze erega Imana irumva Imana erega Imana irumva iyo dusenga erega Imana irumva dusenga Imana yumva kandi kanakora ongera umpere ikiganza umuntu mwegeranye umubwire ngo ongera uyigarurire icyizere ongera uyigarurire icyizere Imana iracyahari kandi iracyakora Yesaya uretse ko ubu basigaye bababeshya bakababwira ngo nimuze bagatangana nimero za telefone ngo hari ibitangaza bakore nta muntu n'umwe ukora ibitangaza Yesu wenyine niwe nyiri ibitangaza Yesaya amuhanura yaravuze ngo duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye Yesu niwe ufite ubutware bwo gukiza indwara nta muntu n'umwe ukiza indwara Yesu akiza indwara z'abaganga bananiwe Yesu twicaye imbere arazikiza aba hano hari abahamya babyo aravuga ngo duha ubutware buzaba ku bitugu bye aravuga ngo azitwa igitangaza Yesu niwe nyiri ibitangaza kuko niwe wenyine utangaje ndaje nsoreze ku kintu gituma mbabwira ko Yesu atangaje aruta abandi bose niwe nshuti nziza niyo nshuti nkunda itagutererana hanyuma ariko man uri mwiza gusa aranga zitwa umujyanama Imana igira gute Imana ikomeye Yesu niwe nyiri ibitangaza abantu ntibakababeshye mwirirwe mwirukanka wowe haguruka ugiye gusenga Imana uyizeye ko yagukorera igitangaza nta muntu n'umwe ukora igitangaza bashumba ndabeshye Yesu niwe nyiri ibitangaza abantu ntibakababeshye Imana yakorera ibitangaza muri iri teraniro bumwirirwa muvuga ngo mwahagurukije impumyi mwagize birema mwagize gute ntabyo wakoze ni Yesu wakoreye muri wowe abantu bari bamaze kumugota ari benshi ntabwo yavuze ibintu byinshi yaravuze yasenze se yaramubwiye ngo dad ndabizi kusanzwe unyumva si ubwa mbere unyumva
kuduhumura impumyi Bartimayi wari uhari niwe wabikoze aravuga ati n'uyu munsi ndashaka kugira ngo ibi ubikorere kugira ngo ababangose bamenye ko ari wowe wantumye arangije mu ijwi rimwe aravuga ngo Lazaro Lazaro ngo ahita yitaba ava mu gituro Lazaro arazuka Yesu twizeye naho wabona ko byapfuye wabona ko byarangiye Yesu aracyashoboye mugarurira icyizere Yesu aracyashoboye turacyari kumwe tuvuge ngo amen Abisiraheli bava mu gihugu cya Egiputa singiye kuvuga amateka yabo kuko murayazi hanyuma ngo bafata urugendo bagera bageze ku nyanja babwira Mose batangira kwitotombera Mose bati Mose wadukuriye iki muri Egiputa ko naho hari hari imva cyo utatumye ariho tugwa niki cyatumye tuzana kugwa hanga kubera iki bari bageze babona imbere ntibishoboka inyuma ntibyakunda ku mpande ntabwo byakunda bati turapfuye Mose turapfuye tuguya Mose nawe ngo atakira Uwiteka Imana iramubaza ngo Mose niki gitumye untakira bwira Abisiraheli bakomeze bagende nubwo ibibazo bihari nubwo intambara zihari ariko komeza ugende komeza komeza hari umudamu umwe turirimbana ubu ntabwo nabeshya mpagararanye n'abantu bangana kuriya kandi turirimbana umudamu umwe mu bantu turirimbana yakubitwaga ku wa mbere agakubitwa ku wa gatatu no ku wa gatanu urumva nyine barindiraga ko zihora kugira ngo izindi zibone aho zijya ariko ndashimira Yesu gihoza marije hanyuma Yesu akajya amubwira ati nzaguhoza marije rero rimwe ubwo yagiye yacuriza mu isoko Kimironko yagiye umugabo we abaratashye ari mu rugo acometse radiyo mu gihe ari kuyumva yumva ubwo ingamba yari yafashe zo zirenze inkoni yajyaga kubitwa kuba yaratwibwira ati yari yafashe umwanzuro wo kuza kundangiza ibyanjye bikarangira hanyuma rero acomeka radiyo ashyira ahura n'Imana kugira ngo imufatire kuri radiyo arangije umwigisha ngo aravuga ngo we wa mugabo we waguze icyuma ugafata icyemezo kuri bwica umugore umva uko Uwiteka avugana nawe mbese umugabo yumva niwe ko kuri kuvuga arangije asoza wa mugabo yamaze ibyo yabyamurenze mbese yarangiye ahita abyuka asanga nta wundi bari kumwe asanga niwe gusa ahita afata icyemezo ko cyo kujya kuri urwo rusengero aho wa mugore atahiye rero asanga umugabo yahuye na Yesu aho kugira ngo akubitwe umugabo akajyamo yaratubwiye ngo kuva babana nibwo bwa mbere yamubwiye ati karibu umugore wanjye mbese atangira kumubwira amakuru y'ibyamubayeho nubwo ubabaye ntabwo byari byagera ku kigero Yesu atashobora nubwo bimeze uko biri biracyari munsi y'ubushobozi bwa Yesu ababyemera tuvuge ngo amen Yesu ajya Gorigota ku musaraba yahagiye ku bwanjye nawe Bibiliya iravuga ngo uyu musozi wari umusozi w'ibivume wari umusozi wajyagaho ibisambo wari umusozi wajyagaho abantu bigize intagondwa batumvaga mbese wari umusozi mubi ariko Yesu ngo ahageze tuhabonera igisubizo Yesu ngo ahageze yabambanywe n'ibisambo bitatu ibisambo bibiri ajyamo ari uwa gatatu hanyuma ngo ikisambo kimwe kiramubwira ngo kimwe nyine gitangira ati wakabaye umwana w'Imana kabaye wikiza natwe ukaba wadukiza ndaramubwira ati ndabizi rata wowe ntabwo ibyo uri hano ntacyo uzira ko twebwe turi kuryozwa ibyo twakoze aramubwira ngo ariko nugera mu bwami bwawe uzanyibuke akantu nkunda cyane rero Yesu uyu musozi wa Gorogota warindwaga n'umugabo witwaga Benjamin uyu mugabo ni umwe mwumva utararebaga wari ufite ijisho ritabonaga uyu mugabo yarindaga umwami aza kugira ikibazo cyo kutabona hanyuma umwami aravuga ati uyu muntu ntabwo yajya ndinda atareba cyakora kuko yamukundaga ngo abe ari we ajyana kurinda umusozi wa Gorogota hanyuma kubera iki aramubwira ngo wowe abantu bazajya bahaza ni wowe uzajya ugena urupfu rwabo nyine ni wowe uzajya utera kashe ya nyuma ukavuga uti reba bamuca akaboko bakuraho umutwe uko uzajya ubyanzura yari umugabo w'umugome arangije aramubwira ati ibyo uzajya utegeka nibyo bizajya biba
hanyuma rero ngo mu gihe babambye Yesu na bya bisambo kimwe kiramubwira ngo rata nugera mu bwami bwawe uzanyibuke. Yesu amusubiza neza, ndashimira Yesu ko ari we wenyine uvuga neza, aramubwira ati humura rata, uyu munsi turabana muri paradiso. Hanyuma ngo isaha y'isaa cyenda igeze abayuda batangira kubwira Benjamin bati bari kudusakuriza urusa, urumva bababambaga ari bazima kugeza aho bazapfira. Baramubwira bati dore isabato igiye gutangira, urusaku rw'abo bantu ruraturembeje, Benjamin fata umwanzuro. Benjamin ati nimugende mushake inyundo mubakubite. Baragenda ngo barazizana ngo bakubita bya bisamba. Baba bati Yesu wamwe mwihoreye turaza kumwikuza, bamurekera hagati ntibagira ikintu bamukoraho. Hanyuma ngo icya mbere baragikubita kigeze aho gipfa, icya kabiri barangije ngo basanga Yesu we ibyo byagize gute, kubera iki? Ntabwo ibi bisambo byari gupfa mbere ya Yesu, kandi yababwiye ko bari bubane muri paradizo. Yamanutse kugira ngo bya bisambo bize bisanga Yesu yageze. Ikibazo uzagira ni uko uzisanga mu kibazo Yesu atakubanjirijemo, ariko iyo uhuye n'ikibazo Yesu yakubanjirijemo ni ibisubizo gusa. Hanyuma Benjamin baramubwira bati rero uyu we byarangiye, ntabwo twakwirirwa tumukoraho, ibyiwe byo byirangije ntabwo twamukora. Abati ntabwo nashirwa ngo aragenda afata icumu, kumva isaha yo guhura n'Imana irageze ngo aragenda afata icumu, biravuga ngo ari mutera mu rubavu ngo arakora gushora icumu riragenda rigera ku mutima wa Yesu. Biravuga ngo amazi n'amaraso byo mu rubavu rwa Yesu ngo bimanukira muri cya kijisho rero cya Benjamin, wa wundi utarareba. Arangije arabyiringira ngo ajye kubona, abona ati nyamara ndi kureba. Ndashimira Yesu wenyine, n'abagome Yesu ajya bageraho. Arangije Benjamin ati ndi kubona, ndi kureba, ati nyamara ndi kureba. Kubera iki? Ahuye na Yesu, Yesu w'umunyembabazi. Ndashaka ko dusenga, nagira ngo nkubwira ngo ngera ugarurire Yesu icyizere. Wagukuye hahandi muri bwa buzima ukaza upagasa, ubona nta buzima, ishusho butazagira, nta shusho buzagira, ariko uyu munsi uri umuntu wo kubahwa. Yesu yaguhaye agaciro, ongera umugirire icyizere. Wabanye nawe muri covid, muri guma mu rugo abantu batagenda kakugaburira, mpera ikiganza mwegeranye umubwire ngo ngera ugirire Yesu icyizere. Ongera umugirire icyizere, Yesu aracyahari. Ndashaka ko dusenga, Yesu aracyahari. Washatse bavuga ngo ntabwo uzahari, ariko Yesu ongera uhabwe icyubahiro. Bataragiye ariko ntabwo azabyara, ariko mu mibare y'Imana yarabipanze kuzabyara. Uyu munsi urakikiye, ongera umugirire icyizere. Ntabwo kubarihira minerivare bizamunanira, ongera ugirire Yesu icyizere. Uwagukuye ku iseta cya gihe, ubwoba ntabwo bukwiye kuza ubu. Yesu aracyahari, Yesu aracyahari, Yesu aracyahari, kandi Yesu aracyakora. Buri umuntu twubaha, reba uko byari bimeze cyane ko Yesu rata mumpera icyubahiro niba ubyumvise. Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza. Niwe wenyine uvuga ibyo azakuba. Hari abantu badusezeranyije ibyo bazakora, n'ubu turacyategereje. Hari terime twasanze bavuga, hari n'abemeye amabati ataragerayo, ariko Yesu yavuze ko azakubakira, arakubakira. Yesu yavuze ko aka kantu Imana yavuze kwikuye inzara iwanjye, yibivuze ni ukuvuga ngo mbere yuko igenda, niba wanacanaga ubwo uba ugeze mu gihe cyo kudacana. Imana yivuze ngo ikuye inzara iwanjye, bivuze ngo ubwo niba bacanaga ku manywa, ubwo nabyo bivuyeho. Kubera iki? Mu gihe inzara zahamagaranye, iyo kuri uyu musozi, iyaha niyaha niyahariya, bikavuga bati Imana yatangaje akikuye inzara kwa Eve, muze tujye gukora inama yaho tuzajya. Ubwo nta guteka wapi? Kubera iki? Kuko zigiye gufata umwanzuro wo kwimuka, ariko mu gihe inama ikiba biba ari hatari, ntabwo biba byoroshye. Ariko
ariko iyo zifashe umwanzuro zivuga bati dore iratwirukanye turagiye ni ukuri ura yuriye umuntu wari yabaragaragara inzara irashira ariko mu gihe inama igihari biba ari hatashye ubu hari abantu badusezeranyije ibintu batari bakora ariko Yesu ndamukunda kuko avuga ibyo azakora ndashaka ko dusenga ushobora kuba uri muri iriteraniro wumva gucitse intege uri muri iriteraniro wumvaga byararangiye wumvaga mu bantu Imana izi itakuzi ariko ndagutangariza ngo Yesu ntaho yagiye Yesu aracyari bugufi bwawe Yesu akuretse ntago bwacya ntago bwacya ntaho wagera ahubwo Yesu aracyahari Yesu aracyahari ongera umpere ikiganza umuntu mwegeranye umubwire ngo Yesu aracyahari wa Yesu aracyahari ongera umugirire ongera umugirire icyizere ndashaka ko dusenga ndashaka gusengera abantu wacitse intege usubira inyuma umva ko Yesu ntaki mbese byarangiye ariko Yesu aracyahari ushobora kuba uri muri iriteraniro utaramwakira nk'umwami n'ubukiza ubugingo bwawe uri muri iriteraniro utarakira Yesu nagira ngo nawe tuguha amahirwe uyu Yesu ukora ibyo uyu Yesu ukora ibyo nta muntu n'umwe atabikorera nta n'umwe atabikorera nta muntu n'umwe atabikorera upfa kumwemerera gusa kamubwira uti ngiye kwigenga birananiye none wowe bari wowe ugenga ubugingo bwawe utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe uri muri iriteraniro tuguhaye akanya rambura ikiganza tugusenge niba uhari kaba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe rambura ikiganza cyawe tugusengere umuntu wa kabiri ni umuntu wari ubizi neza ko Imana ikora ariko nyuma ukaza kugira intege nke ukaza kuva mu byizerwa ukigendera rwose umaze igihe waragiye ariko garukira Yesu Yesu aracyagukunda ntabwo yakuretse nubwo byagenze uko byagenze ariko Yesu ntabwo yakuretse rambura ikiganza tugusengere abo bantu ko ari babiri urimo ari muri iriteraniro narambura ikiganza tumusengere rambura ikiganza cyane tugusengere rambura ikiganza cyawe tugusengere dukomere Yesu amashyi rambura ikiganza cyawe tugusengere noneho igira hejuru haguruka rwose naho yabigeze kure iye gushaka iyo nama ya iyo ngora mbona ni iri wa marasose ati moyo nazimije nimunezerwe mwese no kwa ba marayika bose bavuze tubanezere turagushimiye Mana yacu turagushimiye nyir'ibihe turagushimiye nyir'imbaraga ndagushimiye ko wohereje umwuka wera muri iri teraniro kugira ngo arokore abantu izina ryawe nirishimwe uyu munsi tubonye igitangaza cy'imana uyu munsi tubonye imikorere y'imana uyu munsi tubonye kugira neza kw'imana turagushimiye ko umucyo dutambikiye muri gasenga uwiteka wari ugiye guca uramurokoye wari ushorewe agiye mu ibagiro uyu munsi uramutabaye turagushimiye ko kuri imana itabara itorero hari abapfukamye bapfukamye imbere y'uwiteka bamaze kumva ijambo ryawe bararyizera none bakijijwe naryo muri uyu mwanya bari bafuye babonye ubugingo buhoraho turagushimiye cyane abari bari mu bituro barapfuye baramutse ku munsi wa kane ndagushimiye ko wohereje ijambo ryawe uyu munsi barazutse bahindutse bazima turagushimiye muri gasenga kutanze ubuzima kutanze ubuzima izina ryawe nirishimwe urakoze databuja abapfukamye imbere yawe bakomeje kwerezwa imbere yawe no gukomerera imbere yawe tugukorera mu mashyi kandi tukuvugirije impundu kuko uri Imana y'amahoro mu izina rya Yesu Kristo amen Imana tuyikomera amashyi menshi cyane uri mwiza Yesu imbabazi zawe zihoraho iteka Dawidi yaravuze ngo iyaba Uwiteka atari wayo mu ruhande rwacu banga ubwo abantu baduhahigaga banga isuri baratembye ku bugingo bwacu banga ariko Uwiteka ahimbazwe utadutanze ku muhigo w'amenyo yabo niko gasenga natwe tubivuze taza kuba babaye mu ruhande rwacu ahacu ntihaba hibukwa ariko turagushimiye ko watwimanye wabaye Imana wa mu ruhande rwacu waraturwaniriye ni wowe Uwiteka wabikoze turi imbere yawe turagushimiye turi imbere yawe turagushimiye wabanye natwe muri bya bihe byari bikomeye twabonaga nta nzira ugaca inzira tugatambuka twabonaga nta buzima ukaduha ubuzima twabonaga dupfuye ukaduha kubaho turagushimiye watuwaduhaye ubuzima turagushimiye ko turi imbere
imbere yawe. Dore ibyo byose warabikoze tubibonesheje amaso yacu. Turavuze ngo nuhabwe icyubahiro. Turavuze ngo Imana yacu niyubahwe kuko yakoze iby'imbaraga kuri twebwe. Urakoze rero abagabo n'abagore bari imbere yawe, basore n'abakobwa barahari, bibutse imirimo n'ibitangaza wakoze. Hari ibyo wakoze ahatambutse n'ibiri imbere uracyashoboye. Turacyagufitiye icyizere, turacyagufitiye icyizere. Nta buzima na bumwe, nta bibazo na bimwe, nta bigeragezo na bimwe byaranga ubushobozi bwawe. Twongeye kukugirira icyizere. Izi ndwara ziri hagati muri twe ntabwo ziri hejuru y'ubushobozi bwawe. Turasenze kugira ngo utegeke uburwayi bukire. Tegekera muri iri teraniro bashonje babone ibyo kurya. Tegekera muri iri teraniro abuze imyambaro bayibone, kuko uri Imana ifite imbaraga. Turagushimiye, tugukomeye amashyi, dushyize hejuru izina ryawe. Dore we Mana yacu, icyubahiro ni kibi cyawe none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu. Amen, amen.